Akana kameze neza ko kwa Nyirabyatsira. Nzakabona gute? Uriya telefoni ntikayemera, ariko umva, mpaka kanyuraga mu iyi nzira nimwo ndagategera, ndagafata mpaka kanyima kama, umva, kanyima ndagafata ku ngufu. Umva. Ariko ibisaza by'iki gihe byarasaze. Ubu nkawe uri kureba, ukareba inda wa ukareba wamagarika wewe. Akana keza, wagira Imana yakaremye. Akana keza si kawe. Igira inyuma ahubwo, utawe ugira inyuma utanankora ahubwo. Mpobera ahubwo. Ubwo se ageze, tuza tuza, ageze umuntu umufiancé wanje unyura hano agasanga amaganye nawe, ubwo yavuga ngo tuze. Abafiancé, abafiancé. Igira iyo wagisaza, wagisaza. Ahajya ngo ni muri video fiancé. Wayigira iyo wagisaza, hatajyana utubona. Dore n'abantu, dore bari no gucaracara hano, hajyana utubona ahubwo. Igihe nkomeze gahunda zanjye nigendere. Ahubwo. Wa musaza wambaye nkanyuraho. Nze nkwereke sha, ibintu musigaye murigira umunsi ndagushoboza. Dore n'akantu sha. Ngo nyine gira tugire. Nibyo si birimo aho, hoya niza mbe ndareba aho nyine. Ah, sha, Utuntu ninkoraho ahubwo nyine wowe uzana. Ca ndebera, ariko abantu b'iyi minsi byagenze bite? Hagenze gute se mwana? Ntabwo uzi ko Nyine gira. Tugira iki? Tugire bya mu museso sha. Ariko sha, ubundi Nyabyatsi aracateke imigati? Umva sha, ngo imigati ngo asigaye nyine. Wari reka ngukoreho nyine. Kunkoraho ni ibikeye nyine, kunkoraho njye ni ibikeye, 2,000,000 gusa zonyine. Ariko abana b'iki gihe mwabaye gute? Nyine si kunkoraho njye nakubwiye ko ari 2,000,000 zonyine. Ese amafaranga ariko kibazo, amafaranga ariko kibazo? Dufite inzu mu mujyi, etaje, n'iki n'iki. Oya, Dufite inzu ntabwo n'ibintu. ntabwo nshaka ibiceri ubundi. Ariko sha, waje Oya, uremera. ibiceri nibyo byangombwa mpamvu ntabwo. Waje uremera umuntu agukorera. Oya, nawo ubona. Reba, mfite telefone iyi iPhone 215, ukongeraho n'atanu, wayibonye? Naribiye bakagushyikira nyine. Nyine cyo. Imeze na neza. Ukoreho, ariko nakubwiye ngo iyi modoka nzanayigura, ariko wemere bigire nyine bigende bigire. Ese umuntu umpaye telefoni hari ikintu ashaka kandi? Ariko mfite n'umuryango ukomeye. Icyo kiri kunyenzaho ngikozeho. Ariko tumvikane, arasore, utinyuke uva mu rugo uvuga ngo ugiye gushakira ibyatsi ingurube. Urakizi. Utinyuke uhagararanye n'umusaza wa rukokori, ubu ngubu aguteye inda, byiza ukuri, ubu ngubu agatinyuka. Ni mu muryango. Ariho byiza ukuri, ugatinyuka umuteye nyina, byiza ukuri, enda boya hano, wowe enda boya hano, ugatinyuka ukamutera intege, byiza ukuri, enda boya hano. Ntabwo byari birimo. Reka nkubwire, reka nje nkubwize ukuri, bariya bantu igihe bambonye bakavuga ati ngo nje nasinze, nje nasinze. Oya. Nje twumvikane. Ntabwo byari birimo. Atinyutse ukamutera inda, aguma hasi, nayafate nkayarobora nkayashyira hano. Abasaza mwigize abantu badanje ngo muzamara gufata abakobwa bangana gutyo ngo nibo baryoshye, mubakuramo amazi, mubafate. Ubu ngubu uri kubona nguyu nguyu ushobora kumutera inda ugasanga arapfuye, cyangwa ureba iki kimasa cyawe ukuntu kingana. Aya, mubaze, mubaze. Nari ndi kumubaza ngo ngiye hehe, nari ndi kumubaza ati birangeza hariya hirya ngiye hehe. Aya, ziba. Oya, mumbarize, mumbarize. Yavuze ngo Ushaka ukice, ukice, ushaka ukice. Fata telefone wigereye nsigaye. Ushaka ukice. Hereza telefone yanjye, ibyo ndagacu ntabwo yagendaho kandi ari telefone yanjye. Uramura kuzanagura muri, uramura kuzanagura muri. Kice, kice. Uramura. Buriya hone njyewe niko nziza neza uko zingana sha muri Hitireri. Muri Hitireri. Izo nizo muri Hitireri urazizi, ariko sha izo nizo urazizi.